Ngenda syaga. Urasyaga? Eh. Ufite imyaka ingana? Mfite imyaka 13. Abadohotera ni zino leta z'inkera kandi ntabwo zigeze ziga n'amashuri. Nayo twari kuziga barayafunze. Ubwo mwatuvuganira bagafungura amashuri kuko natwe turashaka kuba abanyarwanda nk'abandi, natwe tukagira icyo twageza ku gihugu cyacu. Bakaduhohotera bakadukubita nk'aho tutari abanyarwanda natwe. Njyewe mfite inzozi zo kuzaba nka perezida. Perezida w'igihugu? W'igihugu. Wumva ushaka gusimbura Kagame? Ntabwo namusimbura kuko nzasimbura n'abandi. Uzasimbura abandi? Uzasimbura abandi? Nka bariya bo ku murenge bose baduhohotera. Bashobora kuvaho nkajyaho. Ahandi naho bakadukubita tugakomereka. Bajya babakubita? Baranadukubita tugakomereka. Ni bande babakubita? Ni inkeragutabara nyine bano bazanga batarasanga gutya bakadusanga hano muri Gakiriro. Baba bavuga ko babahoreye. Nyine baduhora ko nyine ngo tuba dusa nabi, tuba turi ahangaha nyine muri make nyine tutambaye nyine n'ubupfukamunwa. Munywa ibiki n'ibiki? Tunywa ziriya bita basiko. Basiko ubwo ni iki? Metineri. Metineri zino z'imbaho. Iyo ubinyweye uba wumva umeze ute? Nyine iyo mbinyweye hari nk'igihe haba haje nk'imbeho cyangwa imvura yaguye, nkumva ko natakonja, nkumva nyine ntizafure nk'izindi. Ubu ari byo se koko ntabwo ukonja? Uyu mufuka urimo iki? Ibyuma. Urimo ibyuma. Ibyuma bwoko ki? Ni ibyo watoraguye, ni ibyo baguhaye, ni ibyo wibye, bimeze bite? Ibyo natoraguye. Hanyuma ubu urabimaze iki? Ndabigurisha. Baraguha nkangaho ubu? Ndashakirayo ibindi nuzuza ikiro. Ikiro nangahe? Turuwasa. Wariga? Kubera icyo utiga? Ntabwo nigeze niga. Byatewe n'iki? Byatewe n'iki? Nta bushobozi twari dufite. Iyo zitubonye turi kwigendera ziratwirukankana zikadufata. Iyo zibafashe? Funga. Iyo zibafashe zijya kubafunga. Iyo mugeze ku murenge inkeragutabara nizo zibakubita cyangwa ni polisi? Ni polisi zidukubita. Mba numva ndi furi. Furi ni iki? Furi ni iki? Ni ugusinda. Ni ugusinda. Nzakura nkasimbura bano birirwa batwirukankana. Nawe ukajya wirukankana abantu? Wapi? Njye ntawe nazajya mbirukankana. Ubwo nazajya mbagira inama. Isano. Umuhanzi yagize ati burya umwana ni umutware, umunyarwanda yungamo ati utazi akazaza baga umutavu. Izi zose ni imvugo zigarukwaho iyo bashaka kumvikanisha ko udakwiye guhemukira cyangwa kugirira nabi umwana, uko byasa kose ugomba kumufata neza kuko uba utazi icyo azavamo ejo hazaza. Iyo utembereye hirya no hino mu mujyi wa Kigali ubona abana batandukanye babayeho mu buzima budashimishije, aba bita abana bo mu muhanda. Mu karere ka Gasabo mu murenge wa Gisozi ni hamwe usanga higanje bamwe muri aba bana. Iyo utembereye mu gakiriro ka Gisozi ahazwi nko mu Gakinjiro ubona abana bazengurukamo batoragura ibikoresho bitandukanye bishaje, ari nako baba bafite amacupa ku munwa. Twifuje kumenya ibiri muri ayo macupa maze batubwira ko ari tineri iyisanzwe ikoreshwa mu kuvanga amarangi. Aba bana usanga bari hagati y'imyaka 10 na 15 bakubwira ko bataye ishuri kubera ubukene bwo mu miryango yabo, maze bakayoboka umuhanda ngo bishakishirize amaramuko. Iyo ugerageje kuganira n'aba bana bagutura agahinda bafite, bavuga ko babangamirwa ndetse bagahohoterwa n'abitwa abanyerondo. Aba bana bavuga ko bakubitwa n'aba banyerondo nk'aho atari abantu kandi bumva bakabaye barengerwa nk'abandi banyarwanda bose. Mu kuvuga ibi wabonaga ko bafite agahinda mu maso yabo, bakavuga ko bifuza kuba abagabo maze bagahindura imikorere mibi iranga izi nzego z'umutekano. Ubwo twaganiraga nabo twabonye igisa n'ikimenyetso cy'uko aba bana babaye ibikange, kuko ubwo babonaga umwe muri abo banyerondo aje adusanga bahise bakizwa n'amaguru maze bariruka. Nawe iyumvira ikiganiro twagiranye n'aba bajyambere basaba leta kubafasha bagasubira mu ishuri. Peti bite? Ni byiza. Amakuru yawe? Ni meza. Witwa nde? Banyita Gisa Hussein. Gisa Hussein? None ukora iki hano mu gakiriro ka Gisozi? Ngenda syaga. Syaga. Ufite imyaka ingana? Mfite imyaka 13. 13? Warigaga mbere ya Covid? Narigaga. None kuki Covid yaje ugahita uza gusyaga byagenze? Ni ukubera bafunze amashuri kandi corona nta kintu yari kuzadutwara, ariko badufashe badufungura amashuri. Wabonye corona nta kintu yari kuzabatwara? Njye ntacyo yari kuzantwara kuko ntari kuzakomeza kwiga. None niki cyatumye uza gusyaga rero? Ni ubuzima bubi. Iwanyu nta mu rugo ufite, uri imfubyi? Mfite papa. Ufite papa wenyine? Eh. Mama yagiye? Mama batandukanye na papa. Yarabataye cyangwa no gutandukana? Yaradutaye nyine aragenda. Hanyuma rero iyo uje gusyaga hano se ubu uhakura iki? Makura ibyo kurya. Ni wowe uhahira urugo? Oya, ntabwo nduhahira kuko nanjye mba nshaka ubuzima. None se papa ntabwo ahaha ku buryo warya mu rugo? Arahaha ariko afite icyo atama. Ni icyo ataguha ukura hano? Ni icyo ataguha ukura hano? Ni byinshi. Ni byinshi. Hanyuma ibibazo muhurira nabyo rero hano mu gusyaga ni ibiki muri aka gaciro ka Gisozi ni ibihe? Abadohotera ni zino leta z'inkera kandi ntabwo zigeze ziga n'amashuri, nayo twari kuziga barayafunze. Ubwo mwatuvuganira bagafungura amashuri kuko natwe turashaka kuba abanyarwanda nk'abandi, natwe tukagira icyo twageza ku gihugu cyacu. Inkera zibahohotera gute? Inkera zibahohotera. Ihagarariye ziraza zikamufata ngo ni leta kandi ntabwo bigira abafande kandi ntabwo ari bo. Iyo babafashe babajyana ku murenge. Babajyana ku murenge. Iyo mugeze ku murenge bigenda bite? Bakaduhohotera bakadukubita nk'aho tutari abanyarwanda natwe. Iyo mujya mukubitwa? Turakubitwa kandi dufite umubiri nk'uwabo. Baba bavuga ko babahora iki? Ntacyo nahise baduhora iki kandi baba bavuga ngo turi imbobo kandi turi abanyarwanda. None se baba bavuga ko imbobo zo zigomba gukubitwa? Nanjye sinzi impamvu baba batubwira kandi tuba dushaka ubuzima nk'uko nabo baba bashaka amafaranga. None se ko muba mutambaye udupfukamunwa ubu ntabwo muba mutinya korona? Turayitinya ko nacyo cyari icyorezo. Hanyuma udupfukamunwa kuki mutatwambara? Twebwe ntabwo tuba dufite bamwe. Ntabwo muba mufite? Agapfukamunwa harya uba hano kagura angahe? Kagura turuwasa. Ese iyo wakoze wenda ntabwo wabonamo turuwasa zo kugura agapfukamunwa? Turazibona. None se kuki mutakagura? Niyo tububonye burasaza. Hanyuma rero amashuri agiye gufungura, uzasubira ku ishuri? Nzasubirayo nyine mutuvuganire bayafungure vuba. Mu kwa 11 ejo bundi azafungura. Wigaga mu wa kane? Mu wa kane. Mu wa kane. Uzagiye kuri 23 z'ukwa 11. Nta nubwo uzi n'itariki uzagira. Ndazizi. Ese ubu woga nka kangahe mu kwezi? Njyewe se noga igihe nabishatse cyose. Igihe wabishatse cyose uroga? Ndoga. Uheruka koga ryari? Mperuka koga ejo. Ejo? Uwo munsi urarangiye utari woga? Ntabwo urarangira kuko ndaza koga. Uraza koga nimugoroba? Hanyuma rero urifuza ko harya ngo byagenda gute? Njye ndifuza ko amashuri yafungurwa gusa. Nkanifuza kuva muri ubu buzima ndimo kandi bizashoboka. Uba wumva ufite inzozi zo kuzaba iki? Njyewe mfite inzozi zo kuzaba nka perezida. Perezida w'igihugu? W'igihugu. Wumva ushaka gusimbura Kagame? Ntabwo namusimbura kuko nzasimbura n'abandi. Uzasimbura abandi? Uzasimbura abandi? Nka bariya bo ku murenge bose baduhohotera. Bashobora kuvaho nkajyaho. Turagushimiye rero urakoze. Namwe murakoze. Bite nawe? Ni byiza. Amakuru yawe? Ni meza. Wewe witwa nde? Ndatimana Migambi. Ufite imyaka ingahe? 15. 15. Nawe urasyaga hano se? Nanjye ndasyaga. Mu rugo ni? Ni mu Kiyovu hariya ku Kagugu. Hanyuma kuki rero uza gusyaga hano byagenze gute? Ntabwo wigaga? Njyewe impamvu nza gusyaga ni uko nyine mu mibereho yanjye nshobora kuba natabwira umubyeyi, wanjye ati nangurire umwenda cyangwa se ngurire inkweto cyangwa se amafaranga yo kwiyogoshesha. Mba ngomba rero kuza nkayihigira. Kubera icyo utabimubwira kandi uri mu myaka yo kuba wemerewe kuba wabimubwira? Hari igihe nyine mu rugo tuba tutishoboye nta bushobozi tuba dufite. Hanyuma ubu urayabona amafaranga ugura umwenda cyangwa kwiyogoshesha? Ndayabona dore n'ubu ngubu nyine mba nagiye mu isuku nkaziyambika n'utu ngutu. Ibi byose niwe wabyiguriye wambaye? Hanyuma ingorane muhurira nazo rero mu gusyaga n'izihe? Ingorane ni uko nyine tuba turimo turatoragura gutya tukabona nk'abantu b'abayobozi baraje baradufashe batujyanye mu bindi bigo, ugasanga dukuyeyo indwara zikadukomeretsa, ahandi naho bakadukubita tugakomereka. Bajya babakubita? Baranadukubita tugakomereka. Bande babakubita? Ni inkeragutabara nyine bano bazanga batarasanga gutya bakadusanga hano muri Gakiriro. Baba bavuga ko babahora. Nyine baduhora ko nyine ngo tuba dusa nabi, tuba turi aha ngaha nyine muri make nyine tutambaye nyine n'ubupfukamunwa. Ubundi gusyaga bisobanuye iki? Numvise mubikoresha nanjye mpfa kubikoresha ntabwo nzi n'icyo bisobanuye. Nyine ni ugutoragura scrap nk'ibyuma baba bashigaje ku bindi byuma baba bakase, ukagenda ubitoragura, byagwira ukajya kugurisha. Ubu ku munsi ushobora gusyaga nk'amafaranga angahe? Ku munsi nyine biterwa n'iyo wabyukanye ikirondo, nyine hari n'igihe ukorera na 2 cyangwa 3. Nyuma rero amashuri ubu nafungura se ubona uzajya ku ishuri cyangwa uzakomeza gukorera ibi ngibi nyine byo gusya? Nicyo kintu ahubwo njye numva nshaka, ahubwo ko yatinze no gufungura, ati ahubwo njye icyo nshaka ni uko mwatuvuganira. Wigaga mu wa kangahe? Nigaga mu wa 4. Mu wa 4. Harabura nk'ukwezi kumwe ngo nawe ujye ku ishuri, kuko kuri 23 muzajya kwiga. Wumva ubyakiriye ute rero? Numva ko nasubirayo noneho nkasubiza ubwenge ku gihe, noneho nkatekereza neza, nanjye nkazaba abayobozi nk'abandi cyangwa se nanjye nkaba undi muntu ukomeye. Hanyuma murasaba iki rero nk'abana muhura n'ibibazo, muhura n'ingorane aha ngaha, muhohoterwa, murasaba iki ko leta yabafasha iki? Ko mwadufasha nyine no mu rugo naho nyine mukadufasha, natwe abana nyine mukadutekerezaho, mukareba ukuntu mwatubonera amashuri meza kandi tukiga neza. Turagushimira, tukava no mu burara. Urakoze cyane. Ese ubu ntabwo munywa ibiyobyabwenge? Turabinywa ariko nyine twanabireka kubera ko nyine hari igihe umuntu agomba kubitekerezaho n'abandi bantu bakamugira inama akabivamo. Munywa ibiki n'ibiki? Tunywa ziriya bita basiko. Basiko ubwo ni iki? Ni tineri. Tineri zino z'imbaho. Iyo ubinyweye uba wumva umeze uko? Nyine iyo mbinyweye hari nk'igihe haba haje nk'imbeho cyangwa imvura yaguye, nkumva ko natakonja, nkumva nyine nizafure nk'izindi. Ari byo se koko ntabwo ukonja? Ubwo murayigura cyangwa bayibahera ubu? Turayigura. Muyigura nyine hari igihe nsanga nk'umuntu ayifite nkamuguraho nk'akadesa cyangwa ak'ijana. Turagushimiye rero, urakoze. Nawe urakoze. Bite? Ni byiza. Amakuru ya? Ni meza. Bakwita nde? Tuyisenge Jean Pierre. Tuyisenge Jean Pierre. Uyu mufuka urimo iki? Ibyuma. Urimo ibyuma. Ibyuma bwoko ki? Ni ibyo watoraguye, ni ibyo baguhaye, ni ibyo wibyo bimeze? Ibyo natoraguye. Hanyuma ubu urabimaze iki? Ndabigurisha. Baraguha nkangaho ubu? Ndashakiraho ibindi nuzuza ikiro. Ikiro nangahe? Turuwasa. Iyo baguhaye izo turuwasa uzikoresha? Turuwasa uzikoresha? Ndayabika. Hanyuma mu rugo ni hehe? Ni mu Kiyovu. None ubu ahangaha igihe kingana iki? Umara ahangaha igihe kingana iki? Mera nza mu gitondo nkasya agapaka ngejeje nijoro nkataha. Kuko ugejeje nijoro ugataha. Ubwo iyo utashye byibura utahana nkangaha iyo wayabonetse? Iyo nabonetse nahana nka 2 cyangwa 1000. Uyakoresha iki rero? Uyakoresha iki? Ndayatahana. Uyajyana mu rugo? Ufite ababyeyi se? Bombi? Bakwemerera kuza gusya? Bakwemerera kuza gusya? Wapi? Nuko babacitse. Uba wabacitse? Gusa kwigira ikirara? Wapi? None se uba wabuze iki kugira ngo uze gusya? Uba wabuze iki kugira ngo uze gusya? Ntacyo. Ntacyo. Iwanyu muri abakire? Wapi? Turi abakene. Muri abakene. Ni ubukene butuma uza gusyaga cyangwa ni ukunanirana? Ni ubukene butuma nza gusyaga. Bivuze ko iwanyu wenda mushobora no kubwirirwa wowe ugahitamo kuza gusyaga kugira ngo utabwirwa se? Hanyuma se warigaga mbere ya corona? Warigaga? Kubera icyo utinda? Ntabwo nigeze niga. Byatewe n'iki? Byatewe n'iki? Nta bushobozi twari dufite. Ese amashuri hari ubwo bishyura si ubuntu kwiga? Wapi barishyura. Bishyura angahe? Ntabwo nzi ayo bishyura. Ntabwo nzi ayo bishyura. Ntabwo uzi ayo bishyura? Hanyuma uba wumva ushaka kujya kwiga? Ubu amashuri nafungura uzajyayo? Hanyuma rero ngo mujya muhohoterwa hano n'inyaraguta? Iyo zitubonye turi kwigendera ziratwirukankana zikadufata. Iyo zibafashe? Iyo zibafashe zijya kubafunga. Hanyuma iyo babagejeje kubafunga babafungura hashize igihe kingana iki? Babafungura hashize igihe kingana iki? Hari igihe mumaza kukureba bagahita bakurekura. Ntabwo bajya babakubita wenda cyangwa ngo bagire ikindi babakubita? Baradukubita. Barabakubita. Iyo mugeze ku murenge barabakubita. Inkeragutabara nizo zibakubita cyangwa ni polisi? Ni polisi zidukubita. Hanyuma murifuza iki rero mwebwe nk'abana muhohotera? Murifuza iki nk'abana muhohotera? Turifuza ko twajya ku ishuri bakareka kuzajya banaduhohotera. Wumva uzava muri ubu buzima? Ariko ngo mujya munywa n'ibiyobyabwenge? Mujya munywa n'ibiyobyabwenge? Nywa teneri gusa. Teneri se buriya si ikiyobyabwenge yo? Iyo uyinyweye uba wumva umeze ute? Iyo wayinyweye uba wumva umeze ute? Mba numva ndi furi. Furi ni iki? Furi ni iki? Ni ugusinda. Ni ugusinda. Ko watangiye gusinda ukiri muto ugumva atari ikibazo? Ariko nzabiva. Wowe wumva rero ufite inzozi zo kuzavamo iki? Wumva inzozi zawe ari izihe? Nzakura nkasimbura bano birirwa batwirukankana. Nawe ukajya wirukankana abantu? Wapi, njye nta muntu nazajya mbirukankana, ubwo nazajya mbagira inama. Turagushimiye rero, urakoze. Kandi twizere ko bizagenda neza ukava muri ubu buzima. Isano.